Sirimuka iwawe no mu biro dore ibanga abagiye baguhishe Top Furniture Market Kicukiro hagere nuvayo uzangurira akantu. Yes, reka nsuze kandi nkwifurize ibihe byiza kuri Isimbi TV. Nizere yuko umeze neza kandi uri amahoro aho yatandukanye ku isi. Nguhaye ikaze ku makuru n'ibiganiro byacu. Nkuko bisanzwe nkunda gutangira ikiganiro nkomeza abantu batameze neza, abantu bari mu buzima budashimishije, abantu bari mu buzima bw'uburwayi, abantu bakennye, abantu bafite ibibazo bitandukanye mu buzima bibaho. Ukaba ufunguye iyi video utamerewe neza, ariko ndakubwira ngo komera, ihangane. Mu buzima niko bigenda, ibyo ngibyo byagushyikiye, igihe kizagera bigende bishire. Hamwe no gusenga nibwo bikunda, nibwo ubitsinda. Ndi kuri Galaxy Hotel mu Kiyovu, kuri hotel nziza cyane. Niho ngiye kuganirira n'uyu muntu mubona imbere yanyu, yitwa Mignone. Umeze neza? Yego, turaho. Kandi ko kuri Mignone. Yeah, urakoze cyane. Hey. Urakoze. Uri Mignone rwose. Ntabwo bari kwise bibeshye. Nubwo ndo ubuhamya bwawe burimo amateka sharire ibyo wanyuzemo. Yego. Ni nabwo tujye kuganiraho. Amazina yawe rero ibwira abantu mu buryo burambuye, urinde. Murakoze cyane. Ni Mignone RWAGIHUTA. Nkaba ndi umumama, mfite abana batatu n'umutware. Yego, tukaba dushima Imana. Abana batatu n'umutware. Yego. Umutware wawe ameze neza? Arakomeye cyane. Okay, umaze igihe kingana iki urushinze? Nimariye 2008. Yego. Umva ko haciyemo agahe kabisa. Haciyemo agahe, ndashaje. Oya, kandi ntabwo bigaragara umuntu akurebye inyuma. Ndashaje. Uyu Mignone rero RWAGIHUTA afite ubuhamya bw'ibyo yanyuzemo, ubuhamya bukomeye cyane, ubuhamya burimo inyigisho, ubuhamya navuga ngo buri bubere abantu isomo. Hari benshi babinyuzemo, banyuze mu byo Mignone yanyuzemo, ibisa nk'ibyo Mignone yanyuzemo. Nubwo ubuzima budasa ariko ujya gusanga bijya gusa bijya guhura. Hari uburyo yagize ibintu byamukomerekeje kugeza abaye umumama, araza kubitunyuriramo. Ubuzima bwa muntu bari burebure ariko kugerageza kubuvunagura kugira ngo bikunde. Mignone, duhere hehe rero? Numvise witwa RWAGIHUTA. RWAGIHUTA Masamba yaririmbye bimeze gute? RWAGIHUTA ntabwo ari Masamba yaririmbye. RWAGIHUTA ni papa. Niko yitwaga. Ubwo impamvu uvuze ngo niko yitwaga nuko atakiriho. Yitwaga RWAGIHUTA Ngarambe Francois. Okay. Donc ntabwo ari RWAGIHUTA Masamba. Oya, ntabwo ari kiriya gikoko. Oya, numvaga ari umuntu yaririmbye. Ariko urumva kuririmba umuntu ukavuga ko ari igikoko. Urumva hari igikoko, hari n'umuntu. Ubwo rero urumva iyo uvuze igikoko kiba ari igikoko. Iyo uvuze rero ukaririmba ko RWAGIHUTA ari umuntu, nyine ubwo uvuze ko ari umuntu. Urumva ko bitandukanye rero. Ariko hariya Masamba ntiyo bisobanura rero ba. Yasobanuye ko ko RWAGIHUTA ari umuntu yabonye. Yari afite igisura kimeze nk'iki gikoko. Oya, oya, nyine nta muntu ubera nk'igikoko, nyine yari umuntu ukanganye. Ntabwo ni ukuntu yabisobanuye ariko ari ukanganye. Ntaba nyine ari igikoko, nyine aba ari mu isura. Oya, nyine hari ukuntu RWAGIHUTA yamushushanyije. Yego. Ariko ubwo numvaga wenda hari ukuntu bafitanye isano n'uriya Masamba. N'uwo RWAGIHUTA. Mbo, ntabwo nzi niba ari cyo yahereyeho wenda aho ngaho. Ubwo niwe wamenye uko abisobanura, cyane cyane ko wumva yanabisobanuye. Ariko RWAGIHUTA ari we data, ni se wabo wa Masamba. Nibyo se? Yego. RWAGIHUTA papa wawe? Yego. Ni se wabo wa Masamba. Bivuze ngo Masamba ni musaza wawe. Masamba ni musaza wawe. Yego, ba papa baravukana. Ni mu muryango umwe. Yego, ni umuryango umwe. Ubwo rero urumva nishimishije kabisa. Muri wa kwa Sentore. Yego. Donc ngo Sentore avukana na RWAGIHUTA. Okay. Yego, ni gutyo bimeze. Mignone, duhere hehe ubuhamya bwawe? Ubwo ubuhamya bwanjye burahera hasi mu kuvuka. Nkiri mu mbese nkivuka. Kubera ko cyane cyane ko impamvu ariho nshaka guhera n'igituma ndiho nshaka kubutanga cyane nshize amanga nta soni mfite. Nuko biri mu mugambi w'Imana. Ubwo rero muri uwo mugambi w'Imana biransaba ko n'ubundi ntabwo ngomba kujya kuvuga iby'Imana yambwiye cyangwa se iby'Imana yantumye ntabanje gusenga Imana. Mwayemerera nkabanje cyane rwose, turanabikunda. Yego, murakoze cyane. Imana data twese uri mu ijuru,
ishobora byose kandi kiranuka uri ibyiringiro by'abakwizeye uragakiza kacu uri rubasha kukubasha byose nta kijya kibasha kurogoya imigambi yawe ndi hano hantu rero ku Isimbi TV hari impamvu itumye mpakandagira hari impamvu itumye mpageze nguhaye ikaze nshuti mwuka wera kugira ngo uzubane nanjye ntaba ari giye ugaragara ubwiza bwawe bugaragare cyubahiro cyawe kigaragare imbaraga z'umwuka wera zigendagende ku bantu bose badukurikiranye uwo womora umwomore kuri Imana ishobora byose abafite ibikomere niwe wabasha kubomora abarushye niwe wabasha kubaruhura niyo mpamvu rero duhamagaye imbaraga z'umwuka wera no kunesha kugira ngo uzubane natwe kandi uganze utegeke kuri byose muri byose turagushimye rero kujya wumva gusenga kwacu ni mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu dusabye twizeye Amen. Murakoze cyane. Mbanje kugushimira kuko waduhaye ikaze kuko watwakiriye. Ntago biba byoroshye ariko mwakoze. Rero ubuhamya bwanje bushingiye mu kuvuka kwanjye. Uko navutse uko nisanze burya ntabwo umuntu ari uhita mu kwavuka yisanga ariko byagenze. Nangira ni nkuko nguko byagenze. Hanyuma ikintu gitumye nshaka gutanga buno buhamya biri mu butumwa Imana yampaye muri 2010 mu kwezi kwa gatanu ariko impaye ubwo butumwa rwose simbabeshye ndabitinya nanga kubivuga urumva ko Imana yambwira ngo ni mbanze kwanza ntanga ubuhamya bw'ubuzima bwanjye nindangi nza mbwira abo bantu mburira abo bantu ndibuze kuvuga ninza kubigeraho rero uyu munsi ndumva aribwo nshize amanga uyu munsi ndumva aribwo aribwo numva nshaka kubivuga kuko ndumva noneho mfite imbaraga rero Mignone urahangaha navutse kera cyane nabwo ndi mutoya ndi mukuru mama kera cyane nko muri za 1900 se ubwo mu gihe cyanjye ubwo ni kera cyane ubwo ni kera bitewe n'imyaka mfite ni naho ngeze ubwo gye mita numva ko ari kera rero mama yambyaye ari muto cyane ari umunyeshuri yari umunyeshuri na data ari umunyeshuri ari we Rwagihuta mama yari afite imyaka 15 papa nawe afite 17 urumva ni rwa rukundo nyine rwa rukundo rw'iki gihe umuntu akubwira ngo aragukunda ni umunyeshuri ukibaza urukundo ari hakubwira akagukunda urwarirwo ubwo rero nabone nkuko byagenze hanyuma rero mu rugo rukundo bari bafite nibwo naje kuvuka mvuka kera bajyaga bavuga ngo sinzi ubu barabihinduye baravuga ngo ninditateganyijwe ariko naho harimo akabazo kuwo mwana uzavuka nawe yumva ko atari yarateguwe cyangwa atari yarateganyijwe ariko nibura biruta ikinyenda hambere byari bibi cyane hambere byari bibi ukuntu byari bibi sabe urumva bafataga uwo mukobwa wamaze gutwara iyo nda bakajya kumuroha mu ruzi we n'uwatwite bakabaroha kugira ngo batabaho ngaho kuko ngo kera ngo ishano ryabaga ryaguye imvura ntiyagwaga umwero ntiwabaga abari babaga bafite inka muri urwo rugongo inka zarashiraga ha byari bikomeye ntago byari byoroshye hanyuma rero nanjye nisanga ari uko bingendekeye nisanga mvutse muri ubwo buryo bwo kwitwa ikinyendaro hari igihe kubivuga hari igihe biba bitoroshye urumva kujya kuvuga ngo uri ikinyendaro ni impamvu nanjye nazungurutse imyaka yose nanga kubivuga n'icyo natinyaga narabitinyaga hanyuma uri muto ubizi babivuga kubiba kwitwa ikinyendaro cyane urumva maze kumenya ubwenge kwa kundi umwana wamaze gukura kuko mama yamaze kumbyara ahita nsiga kwa nyogokuru ansiga kwa nyogokuru na sogokuru kunsiga urumva yansizeyo ndi muto kuko simuzi twicaranye simuzi mbese kwa kundi umwana amenya ubwenge abona mama we ntabyo nzi yahise yigendera ajya gushakisha ubuzima mu buzima busanzwe nakuze rero numva mpamagara sogokuru kari we papa nyogokuru ari we nita mama hanyuma maze kumenya ubwenge abana twakinanaga harimo abana nyine hari abana babazi guhita bavuga ibyo bumviye iwabo umwana arangije aravuga ngo ariko ngo Mignone uzi kuri ikinyendaro
Umwana muto? Umwana. Ndamubwira nti ikinyendaro turicaranye ndambwira nti ikinyendaro ni iki. Arangije arambwira ngo urumva ngo umwana w'ikinyendaro ni umwana uba utarakuriye ku babyeyi bi kuri papa na mama. Ni umwana uba waravutse nyine akavuka akavukira iwabo wa mama we. Icyo gihe nahise ngira igikomere muri iki birambabaza ariko kandi koko nsubije amaso inyuma mbona mama ntituri kumwe mbona papa ntituri kumwe ntangira rero kugira amatsiko ntangira gushakisha makuru hanyuma hari undi muntu mukuru nta singombwa ko muvuga twaganiriye arangije we none uharasesengura mbwira amateka arambwira ati papa wawe yaratuye hariya arahanyereka ati bari batuye hano twegeranye hanyuma amaze guterinda mama wawe haza kubaho ko muzehe ubyara mama wawe arakara aravuga ati uyu muntu ntereye inda umwana ari umunyeshuri amakuru asanga iwabo wa papa bavuga yuko bashobora kumufungisha kuko yateye inda umwana wabo hanyuma rero habaho yuko papa bamutorokesha ariko bariko mbyita ava mu cyaro aho bari ajya mu mujyi urumva yaratandukanye nabo kugira ngo nibura iyo nkuru uko iri sirikira itaza kugira ikimukoraho ataza kubigiriramo ingaruka ubwo rero urumva amaze kumva ibyo ngibyo muri gihewe hajemo ko ababyeyi banjye batankunda urumva ni icyo gikomere nahise ngira naze mvuga nti papa niba nkunda kuki atihanganye ngaguma mpaka zambone ese mama niba nkunda kubera iki nibura atamfashe ngo andere mbi ruhande rwe nubwo yaba ari kumwe niwabo ariko nibura nkabamubona hari ukuntu umukobwa byariri wabo ariko akahaguma akabanza akarera umwana we ubwo rero agiyeho nibaza ibyo ngibyo ngira igikomere ndababara birambabaza ariko mu by'ukuri sinagira umuntu mbibwira biba muri gi nkajya ngira agahinda nkababara ndibuka ko igihe kimwe najyaga nurira igiti nkajya kuririrayo nkarira mu giti hejuru nakundaga kurira burana narakubaganaga cyane ukajya mu giti kubera iki wajyaga mu giti numvaga ntashaka kuririra hafi y'aho abantu bandeba icyo nicyo nabikorera agahinda ntikari kuzakumanura mu giti imana yirinde imana ntabwo yari kubyemera kuko yari mfiteho umugambi kuko urumva icyo gihe burana ari nzi no gutashya enze gutashya nuriraga igiti nkagera hejuru hahanda abandi batashya twatundi tw'utunyayu dutoya tumwe tudafatika nge naragendaga nkatema bya bindi byumye kabisa bimwe bikomeye nabo twajyanye nkabafasha ntabwo nshobora kubyibagirwa rero mbaho muri ubwo buzima bwo kutagira bwo kutamenya papa bwo kutabana na mama suka abona abanaga nabo batari bankunze bari bankunze pe nta nicyo narimbuze reka mbivuge gutyo kuko ntacyo naburaga ariko hari icyo naburaga mu buzima naburaga data naburaga mama umbyara nkuko ababyeyi bose babizi iyo uri kumwe n'umwana wawe hari ishema umwana abafite hari ishema n'umubyeyi abafite ibyo rero nge ntago nigeze ntago byigeze bimbaho hanyuma igihe kimwe rero nza kugirirwa umugisha papa nza kumubona namubonye hari mfite nk'imyaka 7 ariko nabwo namubonye rimwe musuhuza rimwe musezeraho rimwe amaso mbese yabaye ayo ngayo yaje agiye kujya ku rugamba muri 90 kubera ko twabaga mu mahanga kandi biri ngombwa yuko bagomba kuza gutabara kugira ngo n'abari mu mahanga babashe gutaha mu gihugu cyababyaye rero wamubonye agiye kujya ku rugamba yego ubwo ni ukuvuga ngo bavaga aho ngaho mu mujyi wa Bujumbura bakaza ahantu hitwa Mushiha bakahanyura nyine kuko yari yo nzira hari yego ari yo nzira hari yazaga mu Rwanda sinzi ubwo aho banyuraga hanyuma rero afata umwanzuro azana n'abandi bagera muri 4 uwo mwanya abana baturuka inyuma barambwira ati binyo noneho wabera ntago ukiri ikinyendaro nti noneho papa wawe araje rwagihuta araje numva igitima kirakubise ndavuga noneho wasanga nanjye ngiye kubona papa ariko muri gihe nahise niyumvisha ko aje kuntwara no mbese nicyo kintu cyahise kinzamo
Uwo mwanya rero baranyambika utwenda twiza kera ntago nk'iki gihe iki gihe umwana ubu ntiwamenya niba ari mu rugo cyangwa agiye ahantu ubusanga umwana yambaye neza twebwe rero twambaraga neza ariko tugiye ahantu baranyambika imyambaro yo gukorana niyo yo gukorana niyo kuzindukana hanyuma ubwo mbona bampaye twa twenda twiza nambaraga kuri Noheli no kuri Bonani noneho baratumpaye ndatwambara bati hari abashyitsi ngo ino ujye kubasuhuza ariko bakantungira urutoki bakambwira ngo uriya mugabo wirabura uri hagati y'abariya bandi niwe papa wawe ndagenda ndabasuhuza ndabahobera ariko uwo mugabo nyine ari we data we yanga kundekura arangumana aramfata arangije arambaza ngo witwa nde wumve wamaze kumenya ko umuntu ari papa wawe arakubajije ngo witwa nde ndamureba ndangije ndamubwira nti nitwa nde ati none se ko bambwiye kuri papa wanjye niyihe mpamvu ushobora kumbaza izina umupapa ntashobora kumenya izina ry'umwana we mubwiye gutyo yaraturitse ararira mfite indirimbo ivuga kuri Rwagihuta nyine ndayifite nahimbye y'amateka yanjye nawe hanyuma arangije ararira aramfata nshyira mu gituza ararira noneho jyewe ndeba umuntu w'umugabo uriho urira ndaturika ndaseka ndavuga bibaho ko umuntu w'umugabo ashobora kurira ariko we yari afite ibiriho bimuriza jyewe ntazi nk'umwana turicara turaganira arambwira ati sinkwanga ndagukunda ahubwo hari impamvu zagiye zibamo zatumye nta ugera iyi myaka ntarakubona ariko humura ndagiye ngiye gutabarira u Rwanda ariko niwumva ko u Rwanda rwabohowe niwumva ko u Rwanda rwabaye amahoro bariho babwira bari hanze gutaha umusirikare uzasanga wa mbere ku mupaka uzasanga ari jyewe ngutegereje kugira ngo nkwambutse niko yakubwiye ego urumva iryo ndiryo sezerano we yampaye uzasanga mpahagaze mfite imbunda niteguye kukwakira mwana wanjye urumva asiza nsezeranyije mubonye uwo munsi byanze bikunze urumva umuntu mutamaranye igihe guhita upfa kumwibuka ntago byaba byoroshye rero tugira amahirwe noneho insinzi iraboneka turataha mu Rwanda jyewe ikintu nari mfite cyari cyo guhura nawe naravugaga nti nibura nta mwana uzongera kunyirataho yuko nta data tubana ugeze ku mupaka ntiwahamusanga tugeze ku mupaka ikintu nibuka twavuye mu modoka ku rusumo jyewe ndabacika njya gusatira umusirikare wari uhari ndamuhindukiza ndamubwira ngo waba witwa Rwagihuta umusirikare arahindukira ndamubwira ngo Rwagihuta ninde ndamugani rero jye yambwiye ko nitugera ku mupaka umusirikare nzahasanga azaba ari we urumva ntago nari kwibuka isura ye icyo nafataga ni ukumva ko ari umugabo wirabura gusa arambwira toya ntabwo ari jyewe ariko ihangane buri ushobora kuzamubona ndongera nyine ndagenda ariko nyuma yaho nza guhura na data wacu ndamubaza papa ari hehe arambwira ati ari ahantu ku mupaka ahantu kure afite imbunda ya rutura yari yanze kumbwira ko yapfuye afite imbunda ya rutura umuntu uzaza kumusimbura aba mu mahanga ya kure ni ukuba wihanganye naza kumusimbura tuzamubona ndavuga nti buriya niko bimeze urumva nari umwana ntabwo nari nzi ngo bimeze gute ariko nyuma aza kumva yuko batagomba kuguma kumbeshya aranyicaza we n'undi masenge witwa Arodia abinyamata n'umukecuru amaze gukura baranyicaza barambwira bati Mignone tugiye kukubwira ikintu shyira umutima hamwe ukomere niko byagenze ariko ntibiguhungabanye arambwira ati rero Rwagihuta wavugaga ntakiriho yarapfuye buriya twanze kubikubwira twashaka kubanza kugutegura mu by'ukuri nanze guhita mbereka amarangamutima yanjye uwo mwanya narihanganye amarira nyasubiza inyuma ariko nyuma nyine maze gutandukana nabo ndaturika ndarira numva simbashije kubishyikira urumva kuba warakuze witwa ikinyendaro kuba warakuze wumva ko ntasugira kuba warakuze wumva hari abantu benshi bajya bitiranya ibintu akavuga ngo ikinyendaro ngo ni umuntu utazi isi ariko burya na babandi bajyaga kuroha si uko uwo mukobwa atabaga azi uwamuteye inda ahubwo impamvu nuko batigeze bakora gahunda yo kwereka ababyeyi ngo amubwire ngo uyu nguyu tugiye kubana ahubwo agatwara inda mu gihe kitateguwe niyo mpamvu uwo mwana yitwaga ikinyendaro ubwo rero ubuzima bubaho gutyo gikomere kimbamo ubu ngubu nsigaye mbivuga nkumva ubundi mbere narabivugaga nkarira amarira akaba menshi kuko nari ntarabasha kubyakira
uburansige mbivuga nk'amateka nyine ndabivuga kugira ngo icyankomeje ni imana ni imana yabashije kunkomeza hanyuma ubwo ikijyanye na data cyo kiba kirarangiye numva ko atakiriho ndabyakira ariko buryo utashyinguye umuntu wawe igihe cyose uhora wikanga ukavuga utese wenda byashoboka wenda wasanga hari aho yarara bitari ata umuntu atarazi kahari ariko ubu kugeza uyu munsi namaze kubyemera namaze kwemera ko atakiriho ubwo icyo gikomere nico nacyo kiba kigiye mu mutima wanjye ndacece kandi ndabyihorera hanyuma rero haza kuza ikindi gikomere cya kabiri gikomere cya kabiri cyo nagitewe na mama umbyara twebwe twari twaramaze kugera mu Rwanda mama ari Burundi yiwe yari yarasigaye yo kuko yari hafite undi muryango hanyuma biba ngombwa yuko atandukana n'umugabo bari kumwe agaruka mu Rwanda aje mu Rwanda nyogokuru wandeze nyogokuru namenye kuvuga mama ariwe turi kumwe aravuga ati rero mama wanyaraje hari musaza wanjye wundi nkurikira mama wanyaraje bibe byiza mugende mubane nawe mwisanzurane n'umubyeyi abamenye namwe mumenye icyo akunda n'abamenye icyo mukunda mu byukuri ikintu yarakoze cyari cyiza yari umwanya mwiza yaraduhaye wo gusabana n'umubyeyi turagenda dushaka inzu tubana na mama twari abana bane hanyuma nyuma y'icyo gihe kugira inshuti imbi biragatsindwa aho hantu hasanga inshuti ahasanga undi mudamu w'inshuti ye babi inshuti barakundana hanyuma uwo mudamu ubwo bafite ibyo bari baraganiriye uwo mudamu aramubwira ati ngwino nkujyana ahantu bagusengere ujyana ahantu bagusengere imana ibohore imana izana ibyawe ubwo nyine bafite ibintu bavuganye hanyuma ahantu yaramujyanye na hantu bita mu barangi na barangi babagahaniremera mu ruturusi akimara kumugezayo bakimara kumubona buri abadayimoni bararondora Badayimoni nabo bararondora abadayimoni bajye bavuga bakakubona bakakubwira ibyawe byose niyo mpamvu mbwira abantu badukurikiye inshuti zitwumva bari mu Rwanda cyangwa abari mu mahanga mu gusenga kwacu tujye dusaba imbaraga z'Imana Imana iduha amaso tubashe guhishurirwa umenye ngo mfite inshuti iki ese ahantu ngiye ni hehe agezeyo mu byukuri nawe yagiye azikagiye gusenga ntabwo yari aziko ari abo bantu bafite imyuka mibi nibaza ko yaza kumenya ko bafite imyuka mibi ntaho yari buge ageze bamubwira ubuzima bwose yabayemo Burundi aho ngaho mu barangi nabo barerekwa se ego ko abadayimoni barerekwa uraza kubyumva abadayimoni barerekwa sabe bakakureba bakakurondora akakubwira tumva wanyuza ahangaha ubwo rero waba udafite umwuka w'Imana ukagira ngo ni Imana ivuze nawe rero bamubwira ubuzima yaciyemo bamubwira ubuzima bwa buri kimwe cyose barangije baramuga tufite umwana w'umukobwa w'imfura kumbi mu barungi aho ngo muri abo barangi bakaba umuntu wese ugiye bamusaba umwana w'imfura ubwo umwana w'imfura akaba igitambo cyabo ubwo bafite ibyo bagomba kumutambira agezeyo rero ntago umuntu ugezeyo ntago bamubwira ngo tugiye kumutamba oya baramubwira ngo tugiye kumusengera baramubwira kumusengera ego bamwita ngo bavuga ngo nuko musengera ngo bahita bamubwira ngo umukobwa wawe w'imfura narindi mu myaka urumva 12 baramubwira ngo baramuroze ngo umuntu wamuroze yamuroze kuzafata byaye urumva umuntu w'umubyeyi kumva ko umwana wazafata byaye byanze bikunze agomba kugira impungenge kandi yumvise abantu bamurondoye bamubwiye ibyamubayeho byose aravuga ati aha hantu hari imana ha araza arabinkoza nari umukatolike kabisa wa wundi utavangiye abimbwe ndamubwira ntoya niba atari mu kiriziya iremera nta hantu handi nshobora kujya uwo mudamu w'inshuti ye ya nshuti mbi araza aramubaza ati se Mignone yaba yemeye yuko turi bujyane gusenga undi aravuga toya ati yabyanze ahita avuga ngo ke niba yabyanze azaza atumva atabona mwihorere ako ndakumva ndagenda nkabwira nyogokuru ni inshuti yanjye n'uyu munsi ndagenda kuko niwe nzi niwe wandeze niwe besi ndagenda ndamubwira nti none se ko wambwiye ngo ninjye kubana na mama none nkaba mbona ntazi ibintu ari hanzanira akabambwira ngo ninjya anjyana ahantu gusenga atari mu kiriziya nyogokuru arambwira toya ntuzagira ahandi hantu uzajya nagira hakujyana ntuzabyemere iryo joro rero mama avuye muri abo barangi
bamuhaye amavuta bamuha amavuta yo kuza kunsiga bamubwira n'amagambo agomba kuvuga ngiye kumva numva mu gicuka ari haransiga avuga amagambo adudubika dudubiganya ntabyo uzi usinzire nabyumvise nshigutse nyine kwa kundi ushobora gukwicura numva ari haravuga amagambo menshi tabugana ibyo nibiki kuko nta nubwo namuvugaga namuhamagaraga mama namuhamagaraga mu izina ryiwe kuko mama harundi nari narabyise arangije arambwira ngo ya ngo humura ngo ndiho ndagusengera ngo humura ngo none se ngo ntago nakubwiye ko bakuroze ngo ndiho ndagusengera numva ubwo buranyishe numva ikintu kigishika kiraje mu gitondo mbyuka ngenda kubibwira nyogokuru ndabimubwira ndamubwira nti byagenze gutya na gutya yarari hansiga amavuta numva avuga amagambo nyogokuru arambwira ati humura bikira Maria na Yesu muri kumwe nta kintu uzaba ati kandi ndabiza umwana wanjye nta kintu kibi yagukorera ati ndamuzi aturetse kujya muri izo muri ayo madini gusa y'inzaduka ati nta kindi iryo joro rindi rero rikurikiyeho arongera nubundi aragaruka arongera aransiga nubundi yagusegaga umubiri wose cyangwa ya yansigaga gutye nko ku maboko akamera nkuri gukora massage ariko afite ibintu ari havuga ndangije muri iryo joro mu gitondo mbyutse mbyuka numva ndiho inda irihisa nigenda ibyimba hari ukuntu wumva mu nda ibintu by'ibiro byibirandura uho ntumenye ibyo ari byo ariko none hindi itangira kubyimba tangiye kubyimba bona meze nabi cyane ntangira no kuruka arambwira ati rero kwera ko yaramaze kumpuza n'umuryango wo kwa papa yaramaze kunyereka bashiki ba papa arambwira ati rero akira ati ke nge nta bushobozi mfite bwo kuba nakuvuza akira ati ke ugende kwa banyagosenge bakuvuze barebe ikibazo ufite munda ndateganya kwa masenge cyo giye yaratuye kimihururu ngezeyo abona natangiye gukama amaraso yakoraga kwa muganga ahita nyirukankana kwa muganga tugezeyo basanga ngo mfite ikibyimba kiva mu rubavu rumwe kikagera mu rundi bagiye kureba basanga nta maraso mfite ariko mu by'ukuri ya mavuta yansigaga ni za mbaraga z'aba diamond deja zari zamaze kungeramo nibo bari batangiye konka amaraso yanjye batangiye kuyakamura Dr. aramubwira ati rero ntabwo twahita tumubaga genda umushakira ibintu byo kunywa ibintu byo kurya umushakira ibinyomoro none nibura namara kugarura amaraso tuzahite tumubaga bansubiza mu rugo bukeye mama rongera garuka nsanga ngo kwa masenge urumva babarangi n'ubundi bari bamutumye batisubirayo bafite ibindi bamuhaye aragaruka ariko ubwo bo bamuherezaga bamubwira yuko agomba kunkurikirana akansengera atagomba kundeka kuko ndwaye kuko bo bari bazi icyo bamaze gukora araza aranganiriza bimeze gute Mignone urumva bimeze gute muherezaga ndamugira nti rero ejo nshobora kuzajya kubagwa kubera yuko basanze mfite ikibyimba mu nda kandi nta maraso nari mfite bariho barampa ibintu bituma ngarura amaraso aravuga ati Imana igufashe arasezera arataha akimara gutaha ninjoro ndyamye ntangira kumva amajwi ampamagara Mignone taha Mignone sanga mama wawe Mignone taha sije wabonye buke bwaragiye mbwira amasenge ndamubwira nti rero ndashaka gutaha toya kandi nshaka kujyana kwa muganga bakakubaga bagakuramo icyo kibyimba kiri mu nda ndamubwira nti ndatashye ntago ndi bugume hano arangije arambwira toke ntacyo taha ampereza umuntu umperekeza kuko ntago nari meze neza turagenda tunyuraho nabanaga na mama tugeze iyo nsanga yafunze yasubiye muri babarangi ndamubwira nti ntacyo nkatisha unjyane kwa nyogokuru mbe ngiye kuryama mama nataha nibwo ndibuze kuza mu rugo tugezeyo baraganira n'uwamerekeje yari data wacu baraganira arangije arasezera arataha nanjye numva ntangiye kugira gasereri mpita nkata njya mu cyumba njya kuryama nyimara kugera mu cyumba nahuye n'icuraburindi mpura n'umwijima mu cyumba kandi hari ku manywa y'ihangu mbona hari umwijima mwinshi ubwo ibyo ndomvuga nibyo nibuka uwo mwanya ngiye kora mbona ikintu cy'igikecuru kiraje kiramfashe kiranize kinkubitagura inshyi nikubita hasi nikubise uwo mwanya wanaguye hasi ko kugwa hasi nikubise hasi kuko ubwo nyimara kwikubita hasi ubwenge bwahise bugenda nibwo nahise ntangira mbumusazi mu myaka 12
mbo musazi ubwo mwirukanka ku musozi se yego wirukanka bakamfata bakanzirika haza umuyaga waserwakira uraza nyine ubwo abadayimoni baravuga ngo pu ngo turagiye ngwirishano ntabwo tuzarishobora nguriya mugabo hejuru ubwo mugabo hejuru bavugaga n'Imana uriya mugabo hejuru ngo ararikunda ngo nta kintu tuzamutwara ngo kubera yuko ngo aramushyigikiye ubwo mwanya abadayimoni bagenda muri yo serwakira hari igishobora kubyumva ukumva ngo serwakira ukumva ngo iki ariko buri iyi Imana ishaka kugukiza ntago ibura ahantu inyura ica ahantu hose hashoboka ariko ikagutabara ikakurengera ngirirwa umugisha rero ndakira hanyuma kubera amasengesho gusa yego kubera amasengesho hanyuma ikintu rero cyaje kuntera igikomere ibi ndomvuga ndo ndavuga ku kijyanye n'ibikomere by'umuntu aba yaragiye ahura nabyo kandi wahura nabyo burya bajya baca umugani ngo musonga wundi ntukubuza gusinzira impamvu musonga wundi utakubuza gusinzira ntabwo musonga ari wowe uburiho jyewe nkimara kumva ibyo bintu basigaye baganira urumva abantu bose arabaje kunsengera nahura nabo yo shaminyo imana yagize neza warakize abadayimoni bari bakwishe jye uko babivuga igikomere kikarushirizaho kubaho mu mutima wanjye nkumva ndasebye nkumva mfite ikimwaro mwongera nkakubita kuri bwa buzima bwo kuvuka nitwa ikinyendaro none igikomere none kikagenda kikarushirizaho nkumva noneho mbaye mubi kurushaho hanyuma muri iyo minsi ntabwo naje kugirirwa amahirwe yuko mama tugumana mama yaje guhita yitaba Imana njya mvuga ngo wendi yaza kongererwa iminsi yo kubaho twari kuganira akansobanurira ariko yaje kwitaba Imana yitaba Imana nkiri muri ibyo bikomere nyiri mu kwibaza kubera icyo ari jyewe ibintu byose bibaho kubera icyo ari jyewe kuki nakoreye iki Imana ni urumva iyo uri muri ibyo ngibyo uriheba ukigunga hanyuma mama rapfa amaze gupfa nubundi nyine ubuzima burakomeza nsubira mu ishuri nikaga mu gatatu primaire nongera mpura n'ikindi gikomereye noneho cyo mu ishuri uzi kujya mu ishuri ukicarana n'abandi banyeshuri muri ku ntebe imwe umwana baguhaye ngo mwicarane akaguhunga uzira iki nzira ko nabaye umusazi bakavuga ngo ndwaye abadayimoni nta mwanduza umwana wese bampaye ngo twicarane akabyanga pe akabyanga akavuga ngo uyu ni umusazi ngo Mignone yarasaze ngarwaye abadayimoni sabe navuye mu ishuri kubera icyo kintu ndi mu gatatu primaire ntaryo nasubiyemo ko wakomeretswaga abarimu babikoraga hiki urumva abarimu niyo mpamvu nakubwiye ngo umusonga wundi ntukubuza gusinzira bo ntabwo bumvaga byageze ahantu abarimu bakajya babwira umwe bahaye ngo twicarane bakamushyiraho igitsura akicara ariko umwe akicara hariya undi akicara hariya ku buryo hagati hasigaramo umwororera kugira ngo batanyegera nk'abanduza abadayimoni kuko igihe cyose umwana wambonaga yambonaga mu isura y'ubusazi yambonaga mu isura y'ubudayimoni ngira icyo gikomere ku buryo nabo nabanaga nabo ababyeyi banderaga nabanaga nabo ntawe nigeze mbibwira ahubwo bagiye kubona babona ishuri ndaryanze urivamo ndivamo bakambwira Mignone kudasubira ku ishuri nkababwira ngo abiga ajye sinshaka kwiga ndibuka masenge yarambwiye ati rero nta kindi numva nakorera umwana wa musaza wanjye wapfuye ndumva nshaka kukwishyurira ishuri ukiga ukarangiza ndamuhakanira ndamugana nta shuri nshaka ndakuza ariko nitwaza ngo ndakuza ariko gyari igikomere mfite cyanjye numvaga ko aho nzajya hose bazajya bambonamo icyo kintu igikomere ntabwo ari ikintu igikomere ni kibi igikomere kikubuza amahirwe igikomere kikubuza kugira ahantu heza wagera ndamuganje ndashaka kwiga imyuga ariko imyuga nayo nkashaka ya myuga itari burenza amezi atandatu numvaga nshaka kwikomereza ubuzima busanzwe butazatuma hari ahantu mpurira n'abandi bantu bazi ubuzima bwanjye njya kwiga ni ishuri rya hoteli riri ku mushumba mwiza nize amezi atandatu gusa amezi atandatu ndayarangiza maze gusoza naje kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza mu buzima bwanjye ubwo ibintu ndiho ndi kuri ku gikomere
gituma ubona umuntu wese yuko atagukunda gituma ubona umuntu wese ko nta mbabazi yakugirira zituma ubona yuko umuntu wese nugusekeye ukabona yuko ari hagusekera kuryarya atagukunda nyuma amaze gukizwa natangiye gukora amasengesho yo kwiyiriza kandi ababyeyi bandeze famiye yandeze umuryango wandeze aho nakuriye ibintu byo kwiyiriza ubusa ntabyo bari bazi nkora amasengesho y'iminsi itatu ubwo icyo nshaka kugeraho ndashaka kugera ukuntu igikomere kigukura mu rugo kandi utakagombye kuhava kikagukura mu muryango utakagombye kuvamo mu masengesho y'iminsi itatu umunsi wa mbere ndawukora ndateka sinarya wa kabiri ndateka sinarya uwa gatatu rero ba finali Satani arigaragambya ndavuga ngo yari yaje yansabye nteka ibiryo ndabishiririza ntago nshobora kuzabyibagirwa birashirira bya bindi ushaka kwinjira mu nzu kumva ni umushiririrwa gusa nteguye ku meza bati uratuzanira ibiryo twe turabirya ndavuga ni mwihangane narangaye ndabishiririza batumaze iminsi itatu tutarya umunsi wa mbere umunsi wa kabiri uri muzima umuntu muzima ubundi aba hatarya atanywa ibyo bintu mwabibonye aya madini mwajemo urumva nakure mu muryango w'abakatolike ibintu byo kwigiriza no kugira gute ntago umuntu ababyumva hanyuma haza kubamo kwanga kubirya banze kubirya ndavuga nti mwihangane mu birya baturabirya nti ntabyo ndya maze kubyanga nyogokuru ubyara mama ni inshuti yanjye pe n'uyu munsi ni inshuti yanjye ariko burya Satani ni umwanzi w'ibyiza iyo ufite igikomere ntabura kanta nagamo noneho arangije arambwira aravuga ngo niko ngo ugendana n'abantu benshi namenye uzanzanira iki nyoka ibyo yanzaniye hari ibyo namwigishije urumva ka kantu nyoka ibyo yanzaniye hari ibyo namutoje hari ibyo yambonyeho urumva ka kandika kayise kaza mu mutima ngo dwi kinjiyemo ndavuga ese noneho nibyo yakoze biroho birangaruka burya niyo mpamvu bibiliya igivuga ngo mpora abana gukiranirwa kwa base hari igihe tuzira ibyaha by'ababyeyi bacu hari igihe tuba mu ngaruka tukaba mu ngaruka z'abatubyaye ako kana gakubisemo Satani nawe ntiyatuza iryo joro mama wacu agira ikibazo arwari gifu Igifu cyakindi kabisa nanjye ntabona uko mvuga. Atangira kuzamura gaza, atangira kuzamura urufuro. Umukecuru aravuga ati "Ibi nibyo nari navuze. Umwana wanjye arapfa murajyana. Umwana wanjye niwe wampahiraga. Umwana wanjye niwe wamenyaga. Umwana wanjye niwe wakoraga buri kimwe. Arapfa murajyana aho wakuye bino bintu simpazi." Ayayayayayayaya. Sabe nasenze Imana muri iryo joro ndavuga ngo Mana nundokora. Ukandokora muri iri joro. Nkabona adapfuye uru rugo sinzarugarukamo ariko nasenze nabi ntabwo ariko nagombaga gusenga hanyuma iryo joro ndabyibuka nasohotse hanze banategereza ko ninjira mu nzu barambura barakinga naraye hanze umunsi wose ijoro ryose ndarandira ndombaza Imana ngo kubera iki ubu buzima bubarigeho bubaho kubera iki ibintu bibarige bigomba kubaho ndibuka muri icyo gihe nanagerageje no kwiyahura nagerageje kwiyahura kubera yuko ntabwo ari muri iryo joro ni muri ibyo bihe ndi muri ubwo buzima ariko Imana ntiyabyemera ko mpfa hanyuma bukeye mu gitondo ndabyuka njya kureba ko tante ari muzima niba ntacyo yabaye ndamusuhuza ndamuga nti mwaramutse ati waramutse ndavuga ha Imana ishimwe ubwo ari muzima ndabyuka nshyushya amazi ntegura igikoma nk'uko bisanzwe mpita njya kumushumba mwiza aho nize ibya hoteleri ndababwira nti ndabinginze nigashake kabari akazi ko mu rugo ndagakora ariko ko nkora singakore ntaha mu rugo uwo munsi ngirirwa n'umugisha nsanga hari umuntu waje gushaka umukozi bati dore uriya muntu ashaka umukozi ndagenda mpakira imyenda mbwira nyogokuru n'umutima mwiza ndiho nseka ndamuga nti mbonye akazi rero ndagiye ariko ntiyamenya ko ngiye ntazagaruka ndamusezera ntangira akazi ko mu rugo inyamirambo ahantu hafi y'isoko ry'inyamirambo ibikomere bituma nta n'ikintu ushobora kuzageraho birakuzungurutsa mpaka iyo bitakwishe
Imana ira yonyine nyine iyigufiteho umugambi irakurokora ndagenda aho hantu ndibuka ntabwo nakoze amezi arenze atatu naho sinza akantu twapfubiranye nako kamafuti kari gutuma ntabwo kari gutuma nsezera nari kwihangana ariko buryo umuntu afite igikomere iyo umuntu amubwiye ngo iki ni igiki kuki utagikoze gutya ahita avuga ati n'uyu nguyu nawe ubwo ni igikomere kiba kibikubwira aho hantu nahasezeye ninjoro Navuze yuko ntazasubira mu rugo aho inyamirambo nta wundi muntu mpazi ndasezera nsezera ninjoro saa moya bishyira saa mbiri ntabwo nshobora kubyibagirwa nahise ntangira inzira yo kurara muri ruhurura hari ruhurura yari iri inyamirambo ahantu ku isoko ruhurura mbi habaga banywa rumogi hanywa basi hari hibera abasinzi hiberaga ibirara gusa ndacunga ndasesera ninjira muri iyo ruhurura amazi yamanukagamo gene negama gutya ku ruhande niho naraye aho hantu muri ruhura namaze ibyumweru bibiri ndaramo ariko nkajya mbwira imana ngo ndakwinginze utarya kurya nari mfite amafaranga eh wajyaga hanze ukaba nari mfite amafaranga urumva nari maze amezi atatu hafane amafaranga naragiye ntubika ntwegeranya ariko nkajya nyizirikaho nkagenda nkafata nk'akarindazi n'icyayi kugira ngo iminsi yicumi mabiboboneze kugirire nabi se aho hantu Imana yarahandindiye nicyo ndonshaka kuvuga Imana yabanye nanjye ntabwo nzi ukuntu Imana yabigenje nabyo iyo mbitekereje nkasubiza amaso inyuma nshimira Imana nkavuga ngo Mana warakoze warahabaye nyuma y'ibyumweru bibiri nza gukubitana n'umuntu twabanaga turaganira ariko sinamubwira ko mba muri ruhurura mubwira ko nasezeye ku kazi arambwira ati nanjye ndiho ndashaka inzu aho nabaga nanjye nahavuye ati ndashaka inzu kugira ngo mbe nyirimo nimbona akazi nzongere nsubire mu kazi tujya gushaka inzu ahantu hitwa muri Karabaye dushaka inzu ya 2500 twayibayemo turi abakobwa batatu 2500 nawe urabyumva uko bimeze aya subu ndabyibuka ra ugereranyije ni nka ngereranyije 99 gutyo ego 99 hanyuma turagenda dushaka iyo nzu twa dufaranga nari mfite njya mu isoko inyamirambo njya nyabugogo kurangura ibitunguru kurangura utunyanya ntangira gucuruza hanyuma nabyo ntibyaza kumpira ndwara umusonga njya mu bitaro ya mafaranga ndayivurisha ubwo amafaranga barashize ashize nkomeje babandi nabo twabanaga bababonye akazi kandi nanjye nta mafaranga nsigaranye inzu sinari kuyigumamo ntafite icyo kuyishyura umwaca hano ndacaha ndongera nsubira mu buzima bwo kubura ahantu ho kuba ariko hakaba hari urusengero rwa Assemblée de Dieu rwari ruhari niho natangiye kujya njya kurara abambonye bakagira ngo nugukunda gusenga ariko kandi ari uko ntafite ahantu ho kuba byagucanze ariko mu byukuri iyo nza gusubira mu rugo bari kunyakira ariko igikomere cyanyumvishaga yuko mama atigeze ankunda mbese nakuriye mu buzima bwo kumva ko nta muntu nkunda kugera ubwo nabaye umusazi nka umusazi ndi umwana mutoya kugera ubwo nageze mu ishuri abana bakajya bambwira ngo ntago bashaka gukina n'umusazi ntibashaka gukina n'umuntu urwaye abadayimoni bimbere igikomere cyo kumva ko nta muntu nkunda mbaho muri ubwo buzima mba mu rusengero nyuma yo kuva mu rusengero nza kugira amahirwe nkubitana n'undi mwana ndamuganiriza mubwira ko mba mu rusengero arambwira ati reka njye gusaba abavandimwe ndebe ko wazaza tukabana baranyakira nabo turabana mbaho mbanye nabo mu gihe kitari kinini cyane nuko ubwo mu myaka iyo ngiyo ndi umukobwa ndi umwangavu numva nari ngeze hari mu myaka igera muri 15-16 hagati aho naho najye urumva ni ukugenda nshagagura kubera ko ubuhamya ni burebure bushobora no gutwara amasaha atandatu ni ukugenda nsimbuka mfata ku bishoboka hanyuma nza kugera igihe rero noneho igihe cyo kurambagizwa nari mfite igikomere cyo kumva ko nta muntu ukiri umunyeshuri ushobora kuntereta numvaga ko byanze bikunze naza kunsaba urukundo akeneye urukundo nka rwa rundi nanjye nzisanga natwaye inda navutse ndi ikinyendaro nanjye nkabyara ikinyendaro aho hantu nahabereyemo urugamba rukomeye rutoroshye rutanyoroheye ku buryo nize kugira isura ifunganye n'uyu munsi bya uretse Imana ikwiriye kuziga igahindura isura yanjye najya kureba umuntu umusore yaba twicaranye nkamurebanya
Afunze isura. Nafunze isura ijisho narishiririje. Ubu ntago uri kubireba ko nambaye rinete. Ukamereye urakaye koko. Nkarakara agatangira kaza akaganira buryo umuntu ufite ikintu ashaka kuvuga nawe ntumuyoberwa. Uramubona. Ngahita ntangira nkahita mvuga nti buriya rero ntabasore bagenda batazi yo bajya ukajya gutereta. Nimbaga ntako nkubu nkawe mbwiza ukuri. Uri huriga watereta umukobwa ngo umumarishe iki? Suko muzungurutsa gusa urumva nkashaka inzira zimukasa. Kubera ko ni igikomere gye nari nifitiye ubwanje namureba nabe akagenda akabwira mugenzi ati yebaba atumva ko uzi gutereta uzajya gutereta Mignone wumve mbaho muri ubwo buzima ariko kuko hari uwo Imana yari yarateguye igihe kiza kugera ariwe turi kumwe uyu munsi igihe kiza kugera nawe nshaka gushaka kumera nk'ushaka kumugira nka babandi araza ati ndagukunda bidamuga n'urukundo nkunda nuruhe mfunga isura cyane urankunda uruhe rukundo ko gye nta rukundo ngira se urankunda unkunda ibiki gye nta rukundo ngira ni umugabo utuje wenda igihe kimwe tuzazana nawe dukorana ikiganiro arambwira ati uru niba nta rugira imana izaruguha iyo ufite ibikomere cyane yaransanze nikodeshereza mbana na musaza wanje ntangira kumwibwira ntangira kumubwira ibikomere byanjye ntangira kumubwira ko nta rukundo ngira ntangira kumubwira mbese kwa kundi uhita wivamo ugatangira ukavuga ariko kuko ari w'Imana yari yarateguye yari yarateganyije ko tugomba kubana ibyo nta kintu byigeze bimukoraho kuko byageze ahantu ndanamubwira maze kumwemera nkamuga nti ndemeye ko nshobora kubana nawe niba atari copinage ukeneye ariko kondisiyo nta gukundana amezi arenze atatu kandi ruko byagenze wese umusaba ko mugomba gufatira naramubwiye ngo niba uru w'Imana yanteguriye ntacyo nkwigaho kuko sinzakumenya dushaka gukundana n'imyaka 10 sinkumenya ukanyihisha mpaye umva twa yaje guproposa mu kwa 12 mu kwezi kwa gatatu twakoze doti umva ko ari ni ibintu nyine by'Imana hanyuma ndanyije ndamuga nti kandi urumva nagiye mushyiraho kondisiyo ndamuga nti kandi bya bindi by'abagabo njya numva bikarakasa mu rugo akatangira gutuka umugore agata niba nkubwiye ibikomere byanjye ntuzabigendereho ngo utangire umfate uko ushaka aho nsanze urahabonye sindi mayibobo sindi indaya sindi ikiraro usanze nsenga Imana rero nuza na bya bindi nzahita ncumugara nceho ujyana umuntu uzi burya reka nkubwire kankubwize ukuri gushaka umuntu ufite ibikomere ubuhuye mva usibye kwihangana gusa imbaraga z'Imana zikakubaho ntabwo biba byoroshye arabyemera kuko ari Imana yari yabimwemeje dutegura ubukwe Imana iradushyigikira ni ukuri ari imiryango iranshyigikira ibana nanjye muri icyo gihe kuko iyi Imana yavuze iyo yavuze ngo nzakora iki ikagusezeranya ntabwo ari nk'umwana w'umuntu irabisohoza uyu munsi umuntu ashobora kunsezeranya ariko ibyo yansezeranyije ntabigereho ntabinkorere ariko Imana iyo gusezeranyije isezerano ryayo irarisohoza Imana ishimwe cyane irarisohoza kuko ni Imana ntago igibeshye ubukwe buraba burataha rwose buba bwiza bubi bw'igitangaza hari abantu bazadukurikirana babutashye babonye ko Imana yigaragaje ngeze mu rugo rero urumva nabayeho nicwa n'inzara nshonje iki ngeze mu rugo n'ubundi turangije kwa kwezi kwa buki turangije bitwikururwa inzara iti da ndongeye ndaje nkubitana no n'inzara turi umugeni muhita musonje iyo cyane urumva bitwikururwa byari birangiye kwirukanwa mu nzu biratangira kandi ubwo ndatwite nahise nsama inda ya mbere ndavuga mana oya ibi bintu ndumva mbirambiwe kubera iki nijye waremewe kubabara nijye waremewe kuko nawe akazi kahise gahagarara nijye waremewe kubabara nijye uyu muruho koko nijye uzagumana umuruho iteka ryose hakajya hangarukamo ijambo rivuga ngo ikinyendaro ntabwo ari ikinyamugisha mu ijwi ryanjye nkajya numva ijwi ubundi waba ikinyendaro ukaba umunyamugisha ubundi waba ikinyendaro ukagira urugo rwiza ubundi waba ikinyendaro waba ubundi waba warabaye umusazi ukirukanka ukagira amahoro birankomeretsa mu mutima wanjye mbaho muri ubwo buzima birambabaza
ariko ndagumya ndihangana ndakomera ndasenga ngumana n'Imana hanyuma ndumva nshaka kugera noneho ku kintu cyatumye ntanga buno buhamya ku kintu cyatumye nshiramanga kuko ubundi naye narabitinye ntangira navuze ngo muri 2010 Imana nibwo yampaye ubutumwa irantuma ariko irambira ngo mbere yuko uvuga icyo nagutumye uzabanze wivuge ntago byoroshye kwivuga ukiva umuzi ukavuga ubuzima bwawe uba witangaje ku isi yose ntabwo ari iki cyaguteye imbaraga Mignone ikintu cyanteye imbaraga rero urumva ubu ndumva hari ari imyaka 10 ishize naranze kubivuga rero Imana ikajya intuma ngo hakugomba nzaguhombya nabandi ho nsenga nasengana n'abahanuzi nasengana n'abakozi b'Imana ngo Imana mbese ikantuma ngo hakuguhomba nkibaze se kumpomba ko mpari ko ndi imbere y'Imana kumpomba ni gute izampombya kubera iki ubwo ngiye kugera muri 2010 aho nahaherewe ubwo butumwa hari mu kwezi kwa gatanu ndi mu masengesho muri Betesida aho nsengera ndagenda nari mfite agahinda nari mfite umwana w'umwaka mu rugo nta kintu gihari pe nta kintu gihari no kubona amafaranga y'inzu ari ibibazo umugabo akora akazi ntakamare h'amezi abiri akora ntakamare h'igihe duhora muri cyo muri ibyo bibazo ndagenda mfata umushumba rugamba mufata ukuguru ndavuga ngo mbaye igiharamagara yajya kuzamura ukuguru nkagufata nkagutsindagira ari hasenga yajya kukuzamura ndagufata ndavuga ubwo giye nkaba ndondasenga mbwire Imana ngo Imana uyu ni umukozi wawe ahagaze hano mu kimbo cyawe waramutumye nangira kubwira Imana ngo ndarambiwe ndambiwe ubuzima ndimo ndambiwe ubuzima bwo kuba naravutse ndi ikinyendaro ndambiwe ubuzima bw'inzara ndambiwe ubuzima bwo kwirukanwa mu nzu yazamura ukuguru nkagufata nkagusubiza hasi ngira ngo nawe byaramucanze ubwo nkavuga ngo rero mufashe nkaho nakagufashe uko niko kwizera nari mfite ndagufasha ukuguru mfashe ni nkuko nagafasha ukuguru kwawe ndashaka kunsubiza ndashaka kuntabara ndashaka kunteturura ndashaka mbwira Imana nyine ibibazo byanjye byose uwo mwanya umushumba rugamba ahita avuga ngo hari umuntu mfashe ariko mbonye asa nkaho yari afite ukuguru kumwe ukundi ntako afite ubwo niyerekwa yaragize bisobanuye yuko ntabwo nuzuye mu buryo bw'umwuka kandi koko ntago nari nuzuye nari mfite ibintu mburu arangije aravuga ngo Imana irambwiye ngo Imana ngigiye kumugirira neza ngo uko mumubona ngo siko muzongera kumubona Imana igiye kumuhindurira amateka yaratarambona yaratarareba ko ari jyewe maze kumva icyo kintu avuze ndavuga nti wi Imana iranyumvise mpita mpaguruka mpagurutse arandeba ati yo mukobwa wanjye Mignone se ni wowe ndavuga nti ni jyewe turasoza numva ko Imana byanze bikunze yanyumvise bukeye nzamuka ku musozi ahantu karuruma njya mu butayu gusenga njyana n'umutware wanjye n'abandi bajya bakunda kujya kuhasengera mpageze ndavuga ngo nkeneye ko n'uyu munsi unyiyereka turiho dusenga hamanuka ubuhanuzi Imana irigaragaza ivuga yuko igiye kuntabara koko nk'uko n'ubundi yari yabivuze ibisubiramo burya Imana iravuga utabyemera ntago ndi kumwe nawe Imana iravuga iyo wayemereye irakuvugisha iyo wayemereye irakubwira iyo wayemereye irakuyobora ndangije muri uwo mwanya Imana irambwira ngo impaye inkoni umutware wanjye muhereza umuzingo w'igitabo ariko irangije irambwira ngo wansabye yuko nguhindurira amateka wansabye yuko ngira icyo ngukorera ariko nanjye haguruka ugenda ubanze uvuga ibi bintu ngiye kugutuma aribyo ngiye kugeraho ubu ngubu icya mbere genda ubanze wivuge kwanza mbese ni nko gukubita icyivugo ubu ndo ndakubita icyivugo ubu ndo ndakubita icyivugo genda ubanze wivuge uvuge ubuzima bwawe waciyemo uvuge ubuhamya bwawe nutinya kumpamiriza imbere y'abana b'abantu nanjye nta kintu nzigera ngukorera ubwo icyo ni icya mbere
gutanga ubuhamya bwanjye icyo cyo na rwose ndiho ndagikora nagikoze ikindi cya kabiri kugemurira abarwayi kwa muganga ukabasura ukabasengera hanyuma cya gatatu icyo cya gatatu imana yantumye ubwo butumwa icya mbere nanze kuvuga n'ubuhamya bwanjye kuko kujya kwiyamamaza ukavuga ngo wavutse uri ikinyendaro bana b'imana bwoko bw'imana ntago byoroshye n'uyu munsi nshobora kubivuga wowe ugurikiranye ukavuga turaya yarasaze urano umusazi ntago ari muzima ntabwo ari buri muntu wese wabishobora ntabwo buri muntu wese yagiye ngo mbese hari umugani bajye bavuga ngo nukwimena inda nukwivamo nukwivuga nukwitangaza impamvu imyaka 10 yose ishize nari narabitinye nari narabyanze pe hanyuma ha irambira ngo ninzanire ibyiciro bigera muri bitatu ubu butumwa icyiciro cya mbere ni abasore bariho bagenda batera inda hirya no hino abasore bariho bagenda babwira abakobwa bose ngo je t'aime I love you uyu munsi ugahura na kamagaza ejo ugahura na nyirangwene ejo bundi ugahura na runaka ukagenda umubwira ko umukunda kandi uko umukunda mukagenda mukaryamana iyo muryamanye ukamutera inda yakubwiye ko wamuteye inda uramubwira ngo si jyewe genyine uzi gutera inda uwo mwana ugiye kuvukira muri icyo kintu agakura atazi se agakura yumva yitwa ikinyendaro biragenda bikamukomeretsa akabaho mu buzima buteye agahinda akarira ayo marira rero ni Imana irambiwe ubwo ndiho ndavuga ku basore niba ukunze umuntu mujyane niba ukunze umuntu wishaka kugira ngo umwangaze hakaza n'ikindi kicuro cy'abakobwa umukobwa uriho uratendeka abahungu nta kutagize ufite abahungu bagera muri 50 ufite uwo musohokana ufite ukugurira imyenda ufite ukugurira inkweto ufite uguhereza telefone ufite kandi uguhaye icyo kintu ngo bafite ikofi ya iyo yagize icyo aguha nawe byanze bikunze yakubwiye ngo nange hari icyo nkeneye ntago umwima uramuha uriho uranywa imiti zikuramo inda uriho uranywa imiti ituma udasama harimo n'abariho babyara bakabata muri ruhurura hari abababyara bakabata mu ruzi hari abababyara bakabajyana muri oruferina bakagenda bagatereka mu muryango imana yababaye imana iravuga ngo garukiraho mutinye ubutumwa bwanzungurukije ndabigeraho ndaza kubibabwira bwaranzungurukije kubera kwanga kubivuga imana ikambwira ngo hakugomba nzaguhombya irangije koko yarampombeje gati gato ubutumwa bw'imana buranzungurutsa kubera ko burya no kutumvira imana biragatsindwa ubu ngiye kugera ku ngaruka zo kutumvira imana ingaruka zo kutumvira imana uhura n'ibibazo ingaruka zo kutumvira imana iyo watse umuntu ideni n'umwishyura ingaruka zo kutumvira imana iyo ukoze ntago bigenda ingaruka zo kutumvira imana urwara indwara z'uburyo bwose bigeze aho ngaho kubera kutumvira imana kubera ko nanze kubikora icyo nakoze cyo kugemurira abarwayi cyakora kugemurira abarwayi narabikoze ewana nkateka nkagemura nkagenda nkavuga ubutumwa ariko kumbwira ngo nenyende ntango ubuhamya ko navutse ndi ikinyendaro nkavuga oya ntago nabishobora ibi sinabikora ndabyanga cyane cyane nirindaga ko muri giko nabyumvaga numvaga ninjye gutanga ubuhamya bw'ubuzima bwanjye uko nabayeho haruza hari cyane kandi koko hari n'ubu ngubu haruseka harushaka kubyumva gaseka ariko hari n'uwo bikiza hanyuma nsimbutse nkomeje urumva ndazunguruka bigera muri 2011 imana koko igaragaza yuko ibyiza tuyikeneho biri mu kiganza cyayo kubaka inzu nziza cyane ku gisozi ahantu munsi y'amashuri ya fawe inzu rwose nziza tuyubaka mu bitangaza hanyuma ariko kubera kwa kutumvira imana umutware ajya gufata credit amaze gufata credit urumva umuntu azi gukora ntabwo ari umunebwe ariko yakora ntibigende yakora kwishyura bikamunanira bigera ahantu afata umwanzuro avuga ati reka tuhagurishe dushaka ahandi wenda njye gukora ariko ubwo urumva n'ubundi kubera yuko iyo uri mu ruzunguruko rwo kwanga kumvira imana nari nabaye indangare mbi indangare mu gakiza iyo nza kuba ngisabana n'imana ariko ngera ikanyishurira ikambwira ati naragutumye wanga kuntumikira
mbi ndangare mu gakiza ari umutware nawe imana yabivuze turi kumwe bindangara urumva ni ndangare byiri ndangara y'umugore ni ndangara y'umugabo turazunguzwa ntitwamenye impamvu turo tuzunguzwa ari iyo nzu tukimara kuyigurisha nari ntwite inda ya gatatu dukomeza gutyo ubwo nari nkiri muri mu ngaruka ingaruka z'ukuntu umuntu agira ingaruka zo kutumvira imana kubera kurumva yari yarantumye inuma kuri abo izo abantu bagera kuri batatu harimo abasore n'abakobwa harimo umugabo abagabo n'abagore umugabo uca inyuma y'umugore we umugore uca inyuma y'umugabo umugore akaba afite abana bagera muri bane uwa mbere ari uw'umugabo we uwa kabiri ari uw'undi mugabo uwa gatatu ari uw'umugabo we uwa kane ari uw'undi mugabo hanyuma kuzajya gusobanurira abo bana bose ukabasobanurira yuko batavukana ni ikibazo wa mwana namara kumva akumva yuko atavi indi imwe na runaka amakimbirane ni amakimbirane nta rukundo nta kumvikana nta kuzuzanya ni yamarira agiye gutangira kurira uwo mwana Imana izamukubaza uko niko Imana yantumye ndashaka kwikiranura n'Imana ndashaka kwikiranura kugira ngo nsohoze ubutumwa Imana yampaye wa mugabo we rero nawe ugenda utera inda hirya no hino uwo ubonye mu gakundano karyamana no kamutera inda yakubwira yuko wamuteye inda ukamubwira uti rero wasanga atari giye wahageze genyine hari iterimi igikunda gukoreshwa umuntu wamubwira ngo ndatwite ntwite inda yawe agahita akubwira tuwanyweye warage ukanywa mitsingi ukanywa ikigage ukanywa ubushera wamenya wasindishijwe n'iki ubwo icyo gihe umubwiye yuko atari wowe uzi gutera inda wenyine uwo mwana afite ikibazo ari mu gihirahiro cyo kutamenya se nyawe icyo gihe nyina nayo kubera yuko umubwiye gutyo ntazabwira umwana ngo uriya niso umwana azakura ntazamenya amateka yahavuka barahari benshi kugeza ino saha hari abo bagiye batoragura ku nzuzi ntibazi iyo bavuka kugeza ino saha hari abana bamaze kuba bakuru bafite ibyo bikomere ariko Imana irababaye Imana ayo marira arayirakaje nimugarukiraho ngaho Imana iravuze ngo nimugarukiraho ukore ugire inshingano zawe wubaka urugo rwawe niba uri umugabo ukomeze ubeho mu buzima urera abana Imana yaguhaye ubwo nibwo butumwa nari nahawe ariko nanga kubutanga ngira ubwoba numva ntago natinyuka cyane cyaneraga ubwoba nuko kwanza gutanga ubuhamya bwanjye bw'uko ndi ikinyendaro kuko urumva iki Imana yashakaga abo bana bavutse nk'uko navutse niki Imana ubundi niyo message yashaka guhereza abo bantu gyewe rero ndanangira sinabasha kubivuga hanyuma rero ubwo urumva kubera kwanga kubivuga ubwo mburi abo bantu ubutumwa nubwawe uriho ubyumva igihe uzajya ubugiye muri icyo cyumba kajya kuryamana n'umugore utari uwawe ujye wibuka uramutse uzirikane wumve ngo Imana yagutumyeho ugarukiraho ngaho hanyuma ndakomeza ngiye mu byo kujya mu ngaruka zo kutumvira Imana ubu butumwa ntanze uyu munsi muri 2021 nakabaye narabutanze muri 2010 mwumve imyaka yose nzungurutse mwumve ingaruka nahuye nazo kugeza muri 2021 inzu yo ku gisozi iragiye turayigurishije turagiye tuguze Kimironko tukimara kugera Kimironko nari ntwite inda y'umwana wa gatatu ngiye kubyara mpura n'ibizazane sintibyabasha kugenda neza ariko Imana irandokora irokora n'umwana tubaho ariko nza kujya muri koma ngiye muri koma umutware wanjye baramubwira bati rero koma yagiyemo ashobora kutazagaruka ashobora guhita apfa kuko yagiye muri koma nabi urumva abaganga bo bafite uko babibonye icyakora nanagaruka azaza ari debilite azagira ikintu kumarira ndacyari muri zangaruka zo kutumvira Imana aho ngaho urahasimbuka aho ngaho Imana inkura muri koma irangarura irongera isubiza ubuzima hashize nk'iminsi itari mikeya ndwara umutwe ngira ikibazo cy'uyu mutsi ushyira amaraso mu bwonko nagira akantu ntekereza kwa kundi ushobora gutekereza kubera iki ibintu bimbaho kuko natekerezaga nakongera nasubira mu bwana uyu mutsi ushyira amaraso mu bwonko ugakubita cyane wakubita nk'abaparalize amaboko n'amaguru nk'abaparalize ahantu hose mbese nkatitira nkatengurwa amaguru unkozeho wese agasanga intoki zirakonje n'amaguru arakonje ndwara umutwe byabaye ngombwa konje indera namazeyo amezi abiri
ndi mu bitaro mba mu bitaro mu buzima bukomeye bitari ngombwa ko wenda kuko ni umwanya ni mutoya ariko imana nahiyehesha icyubahiro ifishi yanjye cyo kinyo nyibutse nshimira imana yo mwijuru ifishi yangira yoba iyobera muri babandi babana n'uburwayi bwo mu mutwe barangije umuganga arangije aravuga ati uwitwa kamikazi ni mu muzamure muri sare ndabyumva mbyumvise umutima wanjye urambwira ngo umugabo wawe rero buriya nawe yakurambiwe agiye kukujyana bese akwikuyeho neza ye baba we ngira igikomere n'ubundi ngira igikomere cy'umugabo ndavuga nti nawe yanyanze ndamuhamagara ndamubwira nti urakoze cyane kuba utumye kuko hari filime nayo narabonye y'abahinde umugabo yanze umugore arangije aravuga ngo yasaze bamujyana muri icyo kigo nyine kujya kumuvuza uburwayi bwo mu mutwe ya filime iragaruka mita mbona ko nanjye ari kankoreye igikomere kirabyuka igikomere kirabyuka ndarira gahinda karanyica ndavuga nti ntaho ndi ntaho nsigaye iki nicyo naremewe ngira amahirwe rero ifishi iragaruka ntiyagenda hahandi afite umuntu yahise ahamagara kuko yabinsobanuriye nyuma ifishi iragaruka ariko mva mu bitaro mfite agahinda banshakira umukasoringi uri ubunkasoringe mubwire mbese nawe ngenda mubwira utuntu duke duke ko kubyo kumwikiza rero nyiva mu bitaro ndera n'ubundi dukubitana n'ikigeragezo cya banki banki ziba ziteyemo ya credit ego credit batangira kuza gutera metero z'uko bagomba kuza guteza cyamunara ndwara umutwe none numva simvuye ndera se nasinziraga ruko nkwe ibinini by'indero kugira ngo mbone ibitotsi nkanwe ibinini by'indera kugira ngo nibura nsinzire ye baba we inzu urumva iyo inzu tayigurishirije ku bushake bwawe nk'inzu ahantu yari kugurwa miliyoni 20 ukayitangira miliyoni 8 kugira ngo nibura uve muri icyo kibazo ubuyiteje cyamunara rwose ubuyiteje cyamunara aho namwe aragurishije cyane cyane kugira ngo banke yari arimo ideni yishyurwe dutangira ubuzima bwo kuzerera rero urumva nta hantu dufite ho kuba aho twari dufite haragiye nta kaza gifite ntangira kwinjira muri ubwo buzima kugira ngo njye kubwakira byaramvunye byabaye ngombwa ko tuva muri Kigali tujya mu majyaruguru tujya korora inkoko mukorora inkoko akajya ararana n'inkoko udushwi twakuzuza nk'ukwezi cyangwa ibyumweru bibiri nanjye nkikorera ku mutwe nkajya kuzunguza ahantu bita kuri basi inkoko kugira ngo turye kugira ngo tubashe kurya nkatwaragajwe kari bugurishwe 175,000 kugira ngo nibura nintwara utwo tuntu 10 ndibuze mpahira abana barye tubaho muri ubwo buzima none na bwa bushobozi bwo kutunga za nkoko buratunanira kuko kugira ngo worore inkoko bisaba ubushobozi buhagije nabyo biratunanira turongera tugaruka muri Kigali kugaruka i Kigali ndavuga nti nibura kuko ndi umuririmbyi kuko ndi umuririmbyi nsohora abageni nkaririmba ibihozo ndavuga nti ntacyo ubwo maze gukira nta mutwe ukindya reka ntangire njye gushaka nshakisha ubuzima nta mpamvu nongere ngaruka i Kigali tugarutse tukimara kuza covid ati nanjye nateyemo kimara guteramo biba ngombwa ko tujya gucumbika kuko nta bushobozi twari dufite bwo kwishyura inzu ntabwo byoroshye byari bikazi ariko kubera kuba indangare sinamenye icyo ndi kuzira tujya gucumbika kwa mushiki we nawe twahamaze ahari amezi abiri gusa nawe baravuze ati baradusohoye anadusohoye nabi cyane afata ibintu arajugunya nk'ujugunya umwanda ajugunya ku muhanda waruzi iyo wabaye mu gikomere iyo umuntu atangiye kukubwira ikintu narongeye nsubira muri bwa buzima bwa kera ndi umukobwa umuntu yambwira nkamureba ntyo nkafunga isura nkamureba gutya mbese nk'umuntu wakakaye warakaye agiye kunyitegereza arangije arambwira ngo wa murozi we urabona ukuntu ureba ngo ufite amaso nk'ay'abarozi mfata indorerwamo ndareba ndavuga nti wasanga abarozi ari gutya basa ubu wasanga ari gutya abarozi basa ariko igikomere kiraza kirongera kibi igikomere burya ndavuga nti byanze bikunze nta mugisha mfite nta mahoro mfite ntaki ariko nari naratatiriye igihango cy'Imana data twese uri mu ijuru
aratwirukana nsimbutse ubwo nihutishije ngira amahirwe haboneka umuntu aravuga ati ntacyo reka mbishyurira amezi abiri turagenda dushaka inzu ahantu mwoka byaramwe mbese hasekeje hanababaje ahantu kumuhima mbese inyuma y'idirishya ryacu hararaga indaya indare yikarara isambanira inyuma y'idirishya bagakubita bagafata amacupa y'inzoga bagashyira ku idirishya ryacu twa turi mu cyumba kimwe na salo nta gusinzira nta mahoro ntaki aho naho turahava tujya handi tumaze kuhagera nabwo bibi bintu bikomeye kwishyura nabyo bibi ntambara bigera hano none umugabo biramucanga arangije arambira ati rero ngewe ndumva ntazi ibyo aribyo ubundi y'Imana ko yari izi ko wababaye kuki yaguhaye umugabo umeze nkanjye iyi guha umugabo w'umukire uzaguhoza amarira nawe ukaba mu rugo rwiza ko isura ufite uberewe no kubaho neza ntabwo uberewe no kubabara afata umwanzuro arambeshya reka mvuge ngo yarambeshye kandi koko niko yabigenje arambwira ati rero ngiye gushakisha ubuzima ntabwo tuzaguma kwizirikanaho hano ndagiye kugenda nshakishe nambuka umupaka ashaka ibyangombwa ngiye gushakira ubuzima n'ahandi mu kindi gihugu ubuzima ku buryo ninzangira icyo mbona nzajya nkoherereza hanyuma ubuzima nibugufatika twongere tugire gute numva nibyo buryo gikomere gituma nta n'ijambo ugira iri gituma nta mwanzuro wifatira aragenda amaze kugenda ariko nsigara mbitekerezaho inzigiza amezi atatu aragiye ntacyo kurya dufite aragiye ntaki ariko iyi Imana igushaka ntago iburi inzira inyuzamo ndatangira ndasenga mbwira Imana ndavuga Mana kubera iki ndi mu muruho kubera iki ndi mu mubabaro kubera iki bimeze gutya kubera iki uko ntangiye kurira rero kwa kurira kwanjye bikazamura reka mvuge ngo namaranga mutima y'uyu mutsi ushyira amaraso mu bwonko umutsi uratera umutsi urakubita papa umutwe urandya ndabyibuka nawe amaze kugenda ageze igisenyi nuwo bagombaga kujyana Imana ifunze inzira ngagiye kumva yumva ijwi ry'Imana riramubwiye ngo katusubire mu rugo mu gihe cya corona corona yari yararaya ntabwo yarangiye ahubwo twari twaramaze kuva muri guma mu rugo yego iya mbere yari yararangiye noneho tuvuye no mu ya kabiri yego tuvuye no mu ya kabiri ejo bundi noneho arangije ngo yumva ijwi riramubwiye ngo katusubire mu rugo arakataragaruka ntabwo Imana izaduterana kuko Satani we yagambiriye kunsenyera kuva kera kuko ntabwo yifuzaga ko nubaka ariko Imana yikeneye ko nubaka aragaruka amaze kugaruka asanga narwaye arambwira ati ijwi ry'Imana ryansanze rirambwira ngo ninkate ngaruke Imana ifite umugambi ahubwo ibintu turimo tubireke twongere tube imbere y'Imana dutegereze turebe iki Imana yazadukorera ndavuga ntubwo se uko yarakubonye kukubiswe nkuko n'ubundi hari umuntu ushobora kubyumva akavuga ati wenda buriya bagaruka Imana kuko bakubiswe ariko hahirwa n'ubundi ugarutse akumvira Imana dufata ibihe byo gusenga muri kwa gusenga nibwo Imana yongera idutumaho Imana irongera atubwira ngo naragutumye muri 2010 wanga kuntumikira nutagira icyo ukora nutagira icyo uvuga n'ubundi narakubwiye ese ubu ngubu koko nakubwiye ngo hakugomba nzaguhombya ntabwo naguhombeje niwe wabibonye nsubira inyuma ndabe ibintu twaciyemo ndebe umuntu nkasaba akanguriza 10,000 nkabura uko mbimwishyura kandi nakoraga undi yampa 5 nkabura uko mbimwishyura ugahora mu madeni ugahenduka umwesikoro wa burundu Imana irongerera twibutsa irongerera tubwira irongerera twibutsa ko twanze kuyumvira nibwo rero navuze nti Imana narapfukamye hari umuntu umwe wavuze ngo ndemeye ndavuga nti Imana nanjye ndemeye manitse amaboko ndemeye narananiranye imbere yawe ndemeye niba naranze gutanga ubuhamya bw'ubuzima bwanjye ngo mvuge uko nabayeho kandi ufite abo ushaka gukiza uhereye uyu munsi ndakwemereye Imana ishimwe cyane ndavuga nti ndakwemereye uko bizagenda uko ariko kose ndabivuga nuzampereza kambwira ngo hagarara hejuru ku bicu nzabivuga aho niho Imana yampereye imbaraga rero ibyo kongera kureba ku ruhande kureba ngo barambona gute kureba ngo barabivugaho iki ibyo byose Imana yabikuye imbere yanjye
impa imbaraga ntangira kubivuga ariyo mpamvu naje nahangaha kugira ngo ntange message ntange ubwo butumwa mbwira abantu mbese ibyo Imana yantumye byose nkuko nabitambukije mbivuge kandi buri muntu wese uri bubyumva biha gaciro kuko Imana yacu ni nyembabazi itinda kurakara ariko kandi iyo wanze kuyumvira iraguhana wumve ngo byageze n'ahantu muri iyo minsi banjyanye kwa muganga namanutse ahantu kuri escalier aho twari dutuye manuka kuri escalier iyo ataba Imana nari guhita mpfa abantu twari duturanye bavuze induru baza biruka nka baramfata urumva iyo paralize yari imaze kumfata paralize yo ku maboko no ku maguru banjyana kwa muganga nta na mituweli nari mfite mwumve ko byari bikomeye aho umuntu agera nta na mituweli afite mu rugo ye baba we tugeze kwa muganga abaganga barare bakareka kunundi ho ntitira bakareka kunundi ho ngira gutya kakiru bakavuga ati ibintu birakomeye umuganga umwe arangije aravuga ngo ibintu biri très danger ubwo abazi urwo rurimi bazi icyo bisobanuye ngo uyu mutsi uriho ukubita gutya ngo birasaba yuko ntagomba gutekereza birenze amasegonda 15 ngaho mba warumbwiza ukuri umuntu ungana nkanjye sinzatekereze sinzibaze ku kibazo mbese nibere nk'akana gatoya ntago byakunda ntago byashoboka kuba nk'umwana muto ngo kubera yuko uko nkomeza gutekereza uko nkomeza kugira ibibazo byinshi uyu mutsi rimwe ngo nzagira gutya n'indyama uhita uturika mpite mpfa ubwo icyo gihe nyine Imana nizaba yabyemeye nzagenda ariko ndacyafite igihe cyo kubaho kugira ngo mbwire abantu kugira neza ku Imana Imana ishimwe cyane ubwo bampaye transfer yo kugikanombe ngeze ikanombe bancisha muri scanneri basanga ku bwonko nta kibazo gihari ikibazo gihari ni cy'umutsi gusushyira amaraso mu bwonko no kuvuga ngo iyo ndi muzima nta bibazo mfite umutsi nta kibazo ngirana nawo iyo mfite ibibazo umutsi biransaba kudatekereza kandi ntibizakunda ntibyashoboka gutekereza ugomba gutekereza ahubwo Imana igomba kugira ikikora ikawukiza kuko nyizeye ifite imbaraga ishoboye byose irakiranuka kimwe nayumviye icyo cyo nicyo nizeye kuko namaze kuyumvira no gukiza irakiza ubwo rero nsoza ndo mvuga ngo niteguye kugirirwa neza n'Imana kubera yuko ibyo yampaye ndiho ndabivuga ibyo yantumye ndiho ndabitumika nizeye ko imbaraga z'Imana zisumba byose dufite aho ntangira gutangira buno buhamya dufite itsinda rinini nasanze hari abantu n'ubundi Imana yashakaga nasanze hari abantu bari bafite icyo kintu ariko kugira ngo babashe kuvuga abo batabishoboye dufite itsinda rivuga ngo nimpumuriza nguhumurize Moria iyo mpumuriza nguhumurize turo turahuriramo n'abandi bafite ibikomere nk'ibyanjye tukaganira tugahumurizanya tugakomezanya wari warabuze havugira akavuga akaruhuka akavuga ati giye maze imyaka 45 yewe kubasha kubivuga ntago nabishobora yewe nuwo tubana ntabyo azi kuko natinye kuvuga ko ndi ikinyendaro ntago byoroshye ni inzira ndende ariko mpumuriza nguhumurize ihari kugira ngo duhumurizanye dukomezanye sabe hari abantu akubitana n'ubwo buzima akaba yaravutse gutyo akaba afite ibikomere bimeze gutyo hari n'abandi twagiye tuganira bakambwira yuko we yavutse ku babyeyi bombi ariko bitewe nuko ababyeyi babanye nawe ari muri ngwino turwane ngwino duhangana abana bagahora muri iyo nduru bafite igikomere nabo buri muntu rero hari ibikomere bitandukanye igikomere cyo kuba ikinyendaro igikomere cyo kutamenya umubyeyi bakaba barakubwiye ngo bagukuye muri ruhurura bakaba baragukuye muri oruferina ukaba warakuri imbere y'ababyeyi ariko ababyeyi badakundana birashoboka ko abo babyeyi nabo impamvu bahora mu ntambara baravutse nk'ibinyendaro bafite ibikomere urumva rero kugira ngo uwo mwana wakuze gutyo azajye guhereza urukundo wundi ntago byoroshye n'imbaraga z'Imana rero nsoza nashimiraga mwe mwatwakiriye Isimbi TV mwakoze cyane Imana ibahe umugisha hari ijambo Imana yampaye riri muri Yesaya 61 rivuga ngo ninyene mbwiriza abagwaneza ubutumwa bwiza mbwira imbohe ko zibohowe mbwira abarushye ko baruhuwe mbwira abafite iyo mibabaro ko Imana ije kubaruhura mbabwira ngo nimukomere mushikame mwihangane mwijuru hari Imana itabara mwijuru hari Imana irengera abayo ntabwo izagukoza isoni bohoka usenya gahuru ka satani
ubwire satani ngo igihe wambabarije kirahagije iki nicyo gihe cyo kubohoka tukavuga tugatandukana na bira byose bira bikomere byatubayeho imana yo mwijuru ibaho umugisha kandi bagirire neza reka dushimire Mignone wemeye ko avuga ibyo yanze kuvuga mu myaka 10 ishize nkuko yabisobanuye muze kumuha ibitekerezo muze kumubera abavandimwe muze kumufasha kudatekereza cyane mwabyumvise turaza gutanga nimero ye nabyemera kugira ngo abantu bakeneye kumuvugisha abantu bakeneye kumenya byisumbuyeho byinshi ku buzima bwe bize koro Mignone dusoze n'isengesho nkuko ari naryo twatangije murakoze cyane turabashimiye kuko mukomeza kubana natwe imana yo mwijuru ibaho umugisha hanyuma yaradusabye gutanga nimero nimero yanjye ni 078-6-81-43 iba no kuri WhatsApp imana yo mwijuru ibaho umugisha kandi ibashyigikire muri byose icyo numva nifuriza buri muntu wese hari abandi bari hasi yanjye bababaye bafite ibyo bikomere bahura n'ubuzima bwinshi bubabaje kandi bakeneye ubufasha bwanjye nawe bakeneye yuko tugira icyo tubamarira kugira ngo ibyo bikomere bitabaherana rero imana yo mwishuri baho umugisha kandi ibagirire neza ko nzi neza ko izadushoboza no kugera no kuri bariya bose sabe birashoboka yuko ugikunda kugera ahantu hose uje ugenda umenya makuru yabo bantu kuko bakeneye gufashwa bakeneye gutabara nawe uzajya uhagera kugira ngo Yesu aguhe umugisha cyane ubwo rero tugiye gufatanya dusenga Imana witeka abahire kandi abaho umugisha Imana data twese uri mu ijuru Imana iri kumwe natwe uriho kandi uzahoraho nta kibasha kurogoya umugambi wawe ni wowe mutabazi wacu ni wowe murengezi wacu ni wowe mufasha dukwire mu gihe gisa n'iki mu bihe bikomeye ni wowe udufasha bigakunda ni wowe udushoboza gutambuka ni wowe udushoboza kuvuga ngaho gendera buri muntu wese wabashe kudukurikirana muri iki kiganiro ufite ibikomere umwomore uriho ari rumuhoze umutabare kuko uri umutabazi wa buri muntu wese turagushimiye kuko wabanye natwe kandi uzakomeza kubana natwe shyigikira rero mwami ino cano ubashyigikire ubahe umugisha ubiyereke kuko uri Imana ishobora byose ntabwo twavuga byinshi nitugutotesha amagambo nitugutegeka ibyo ushima n'ibyo ushaka bibe none n'iteka ryose ni mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu Amen. Amen.